Turagaruka kuri APR, squad yawe ya saison itaha. Yampaye. Twagiye rero, Rugaju. Icya mbere, reka tubanze tuvuge kuri uriya mujene waje avuye mu ikipe ya Gicumbi, ago muri ya catégorie y'abana batangeje imyaka 21. Rwose. Bagomba kuba byibura buri kipe izajya isabwa kugira batatu kuri feuille de match y'abakinnyi 20. Ubwo urumva ko niba usabwa kugira batatu muri 20, urumva ko byibura wakenera nka batanu mu ikipe. Ibyo twarabisobanuye, ntacyo kubaza. Uyu mujene rero aje, APR inicuza cyane kuba itaraguze Varuwa wagiye muri Polisi, kuko APR iravuga iti: "Ruboneka yaraduhemukiye cyane. Iyo Ruboneka aza kutubwira hakiri kare ko bitazakunda, twari kwigurira Varuwa, nawe akaza muri ba bajene bakiri bato." Batari ko nta kibazo, tuzakoresha abandi bahari. APR rero natangarijwe yuko umuzamu ukomoka muri Mozambique azaba ari umuzamu wa APR, byararangiye, yarasinye. Ruhamyankiko azaba ari umuzamu wa APR, Adolphe azaba ari umuzamu wa APR, ariko hari amakuru avuga ko Pierre ashobora kongererwa amasezerano y'imyaka 2, akaguma muri APR. Batekereza kuzamura umwana wo mu Ntare uri munsi y'imyaka 21, ariko hari abantu bari muri APR bari kuvuga ati: "Ariko uyu mwana ko yarwaye tubizi kandi yadufashije, mwaretse tukamwongerera amasezerano akaguma muri ekipe?" Hagati ye na Adolphe bagakomeza gupusa uriya muzamu, tukagira abazamu benshi bakomeye nka batatu. Hakaba abandi bavuga bati: "Rero ni bibi ibyo ngibyo." Umwe mumujyane muri Marine. Umwe, hari n'abavuga ati: "Mwamusinyishe se mukamutiza akabona playing time, ko Adolphe yatweretse ko yaba umuzamu wa kabiri mwiza, ko dufite umuzamu w'umunyamozambike." Adolphe igihari we araguma muri APR. Ubwo mugenzi we nasinya, Pierre ashobora gutizwa cyangwa akaguma muri APR. Kuko nawe ari pour rwose no gusinya muri APR, ntabwo areba icyo kintu kindi cyo bwanga gukina. Amakuru Ni rero araza avuga ko niyongera amahirwe menshi ngo azatizwa kugira ngo abone wa mwana wo mu Ntare uri munsi y'imyaka 21, ariko kongererwa birashoboka. Ubwo APR izaba ifite abazamu bane. Mbarira, Kwizigira, nizere imibare yawe. Nabumvise. Abazamu bane. Ni bane. Umuzamu w'umunyamozambike, Umunyamozambike. Ruhamyankiko, Adolphe, n'umwana ushobora na kuva mu Pierre, Ntare. cyangwa n'umwana uzaza. Pierre wazatizwa niyo mahirwe menshi nubwo yakongererwa. Gusa nyine hari abakivuga ati: "Kuki tutamurekera mu ya mbere?" Ariko uyu mwana kubera izo mpamvu ashobora kuza. Ubwo ni abazamu bane. Omborenga Omborenga. arahari. Oya. Cyane, Omborenga nta kibazo afite. Bati dukeneye ko aguma hafi aho ya Kagege. Cyane. Bakaba bakinana. Kagege kongererwa yari asigaje umwaka, ariko ibiganiro byagenze neza. APR mushimira ko we na mukuru we bakomeje kuza bitaba APR, bakaganira, bakumvikana. Uyu mujene akaba ashobora kongera undi mwaka. Ikindi gihe muri APR 2, ahubwo yakunyongera kuri uriya ikaba 3. Kagege rero na Omborenga barahari kuri kabiri. Abo si babiri? Babiri. Biyongera ku bazamu bane, babaye batandatu. Hakim Bugingo na Christian kuri gatatu. Ishimwe, babiri kuri gatatu baraharyana. Babaye bangahe? Babaye babiri, batandatu. Babaye 8. 8. Kuri mu mutima wa défense, Yunusu na Maduzone ndetse na Alexi na Abdul. Ni bane. Bane biyongera ku 8, babaye 12. Aha hagati mu kibuga, Sekiganda na Dawuda kuri gatandatu, babaye 14. 14. Dao ndetse na Traore, ubwo ndavuga Memel Dao. 16. 16. Hari abasimbura barimo Pasi n'umwana witwa uyu mwana wasinye Rubuguza. Rubuguza, babaye 18. Aha hanyuma APR irimo iratekereza nanone yuko izaba ifite abana babiri bazazamuka bavuye mu Ntare batari ahubwo muri ya myaka 21 gusubira hasi. Abatoya nyine, icyo babiri. nakunganiraho, nk'uwo namaze kumenya, hari uwitwa Mwumva neza Tumusifu. Ni umwana ukina kuri gatatu. Harimo n'abandi babiri bazaba basatira, umwe hagati undi ku ruhande. Ntabwo aba amazina nakuri, ariko uyu Tumusifu mwumva neza ukina kuri gatatu. Abantu bakurikiye Intare baramubonye arimo rwose ndani. Ejo bari kuri biro y'ikipe ya APR, nabo amafoto yabo arasohoka vuba, barifotoje. Photoshoot yamaze gukorwa. Cyane. Ubwo tumaze kugira 20. Umuzamu uzaza yitwa Christian Mudahirwa. Wo mu Ntare. Wo mu Ntare. Yego. Hanyuma hakaza n'abo bana barimo Tumusifu na Asumani. Yego, na Sumani nabo. Abo rero urumva ni abakinnyi bamaze kuba 20. Umva rero, abataka inkuba, APR ifite abakinnyi umunani bakina basatira, barimo William Togui Mel, Charles Djibril Ouattara, Amani wa muhinga wavuye muri Cote d'Ivoire, Amani batatu. Michel. Rene agomba kuba arimo, bane. Haji wavuye muri Haji, Rayon, batanu. Fidari wavuye muri Kiyovu, batandatu. Hakimu Kiwanuka azahaguma, Barindwi. barindwi. Hanyuma APR izazamura n'undi mwana muto w'umuwinga nanone nawe uzava mu Ntare, umunani. Abana rero mubabaze, ndagira ngo tubumve. Hari umwana umwe w'umuwinga uzava mu Ntare. Hari umwana w'umuzamu uzava mu Ntare. Hari abana babiri twavuze muri médiane. Tumusifu wo muri gatatu. Na Sumani wo muri Babaye médiane. bane. Ubwo na Muribuka ko Rubuguza. dufite ndetse Na Rubuguza. n'uyu mwana Rubuguza. Rubuguza. Batanu. Batanu, kongeraho na Rene nawe imyaka ntabwo ari myinshi, batandatu. Batandatu. Bakavuga bati niba dusabwa abana batatu kuri feuille de match, nituzaba dufite batandatu tuzaba tumeze neza. Ni ukuvuga ngo abemerewe kujya kuri feuille de match ni batatu, byibura nituba dufite abana bacu batandatu tuzaba tumeze neza. Ariho bavuga bati rero Amakuru hano ndimo ndayakurura neza cyane, barimo barayampa. Uwo mwana wo ku ruhande yitwa Bana. Yitwa Bana, niba ari Bana. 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 Umusore Bana. yitwa Bana. Bana Bana. cyangwa Bana, sinzi. Bana. Ni Bana cyangwa Bana. Aranyaruka. Najyaga musanga hariya, nuko sinzi nuko n'akandi kazina bamutaziraga. Ni Bana, ni Bana. Arihuta cyane. Zandani zikavuga yuko Rubuguza umutoza ariwe witangiye recommandation. Muzehe yarebye uburyo yabacenze bawe, bati umwana azi umupira mwinshi cyane. Bro, Rubuguza. Muzehe ubwe, uyu musaza utoza APR. Aramukurikira. Ni ubwe. Rubuguza ni poromosiyo imwe na Rubuguza yari ari na muri Mubaraka. Gicumbi. Urumva? Wanje ni umwana Gicumbi. Yarabazoza cyane. Twamwita academy graduate wa academy ya APR, kuko poromosiyo ye ni aba uyu Mubaraka wasinye muri Rayon, aba Bayishimwe Abdul bari baragiye, ni poromosiyo yabo. Yatijwe rero Gorilla avuye mu Ntare, birangira bidakunze, ntibamukinishaga. Niho Justin Bisengimana yamurebye. Yamubonye. Yamurebye ngo muri match nk'imwe ebyiri, Mutarama niko yaza ambwira, aravuga ati uyu mwana buriya ngo muri Gicumbi ni akigerayo yarabwiye ati umukinnyi wa mbere nshaka, ntiyavuze abanyamahanga ni iki. Rubuguza. Aravuga ati muzane Rubuguza. Rubuguza afite ibitego umunani muri match Hajya 21 Rubuguza no mu yakinnye. bakinnyi erega babonye ibihembo by'umukinnyi Aha, w'umukino. urakoze Yeah, cyane. hari inshuro yatowe Igihe cye rwose. cyane yatsinze ibitego umunani, afite n'ama assist ni atandatu gutyo, ni umwe mu bakinnyi beza. Urumva amaze kuba amacuwa, niba unyuze muri Gorilla ukarwana n'ubuzima bikanga, Gicumbi ukabona ayo mahirwe, ni umwe mu basore ashobora Ariko ndabona kuzatera hari umuntu umupira. umbwiye ko wo muri Gicumbi umbwiye ko mu byangombwa bya Rubuguza arengeje imyaka 21. Hari n'umuntu mbona kuri Ashobora kuba YouTube ari uvuze ngo hejuru. afite imyaka 24. Hari ubivuze kuri YouTube. Abo niba ari Kuko poromosiyo ya Abdul ni se. poromosiyo ya Abdul. Ashobora kuba ari ya hejuru rero. Ubwo urumva Bavuga ngo abana ari baba ari poromosiyo ya batanu. Abdul na ba Mubaraka. Harya uyu Alex nawe arayirengeje wavuye muri Gasogi? Alex. Arengeje 21, ariko yaba ayirengeje. Nduwaye Alex. Atangiye gukina muri Alex national. Alex bamugura kuko hari igihe yakinnye muri ya U20, rya rushanwa rya U20 rya Gasogi yatwaye itsinze Marine, yari arimo ku myaka 19, ubwo se yaba ayirengeje? Ubwo se n'imyaka ingaho haciyemo nk'ibiri? Ni ibiri. Yaba ari kwigira 21 yuzuye probably, so ngiyo gahunda rero ihari. Rero indi gahunda iri muri APR ni iyi. Uvuga ngo ariko iyi gahunda tuvuze ni igihe affaires zose zaba zimaze Hari kuba abakinnyi closed. bagomba gusezera. Kuko ariko Ramazani, abo bantu bitwa ba Omedi, abo ngabo impamvu uri kumva ntari kubavuga, abo APR zabareka. Mu bantu yavuze utumvise ni uko izabarekura. Abo ba Ramazani na ba Yazanye Omedi, ilisiti. APR N'abo zabafasha navugaga bigendere. ni ba Fidari na ba Rene. Niba nahaguma batarashyira umukono ku bazatizwa. masezerano. Bakiri unprocessed. Ubundi iriya dosiye y'uyu mujene warayisinye. Ah, Rubuguza. Rubuguza yari iri kumwe n'iya Rene n'iya Fidari, Fidari. kuko umuntu aba afite amafishi atatu zagombaga kuganirwa icyarimwe. Uvuga ngo Fidari baramuganirije. Rene baramuganirira. Rene. Arabanza arabura kuri telefone, ariko finally baramubonye, baraganira. Hari aho baza Hari guhuriza. proposal batanze. Impungenge Rene yari afite, reka nyikubwire. Rene afite ikipe mu cyiciro cya kabiri muri Esipanye. Agent we yamubwiye yuko byaba byiza adasinye kugira ngo azasinyire iyo kipe. APR aramubwira ati: "Ariko twe nta kibazo dufite." Haba harimo ibintu byinshi muri transfer nk'izi nini zikora umwana muri Afurika direct ajya i Burayi, none muri second division ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye. Baramubwira bati: "Ntabwo twakubuza amahirwe, nubona iyo chance yo kujya gukina muri Esipanye tuzakurekura rwose, ariko ntidushaka yuko hari ikindi kintu kikujya mu mutwe cyo gutekereza mu gihe utajya i Burayi, Ni ahandi. ugomba gusinya muri APR." Ibyo babyemeranyaho. Rero hasigaye kureba niba ibyo bintu bye bikunda byo Bitakunda, kugenda akaguma muri bidakunze APR. agomba guhita asinya muri APR, ntacyo kubaza. Bifite imbaraga Nawe ko arabyemera. nabonye uyu mugabo, uyu muzamu wa Kiyovu, uyu Bienvenu, buriya afite kampani nawe ya Agence. Ni nawe wari wafashije niyo David kugenda. Buriya niwe uri kubibafasha. Bienvenu wa muzamu Uriya Desire. ureba. Buriya noneho mutaramu no muri iyi mikino ibera kuri stade afitemo Kumena. abataramu, ekipe we arayitoza we na Cisha, ariko buriya ni abakinnyi benshi aba yazanye ashakira Abangara ama ekipe. akajene nabonye Ariko ikintu njye nakunze, kazonze aba abantu. bakinnyi bo muri Kiyovu, buriya ngo nubwo turi kumva uyu mutaramu Rene, buriya na Fidari yari yagerageje, ariko iyo yagerageje asanga ntibiri gukunda. Okay, nibyo mu Hari ikipe umujene urimo ya aracenga abantu muri Esperance tournament. Ya. Ubona Sinibuka hari izina. ikipe iza kumukuramo tu. Ariko hagati aho muri APR harimo nanone captaincy Uwo baza kuyiha, kuko Claude yaragiye. Bagomba gufata icyemezo cya kapiteni. Yunusu arahaguma. Hari babiri batekereza ko Yunusu wajyaga uba kapiteni mu gihe Claude yabaga adahari yaba kapiteni, ariko hari abari kubanga igitekerezo cya Ronald Sekiganda cyane. So twababwiye uburyo butatu kapiteni atorwamo. Hari igihe kapiteni aba nommé n'umutoza yabyemeranyije n'ubuyobozi, hari igihe kapiteni atorwa n'abakinnyi ubwabo, umutoza akababwira ati: "Mufate udupapuro, buri wese yandike izina ryo yumva yaba kapiteni." Hari n'igihe kapiteni atorwa bijyanye n'icyemezo kiba gihari, nko muri Real Madrid, cy'umuntu umaze igihe kinini muri ekipe. Ujya gufata igihe umuntu umaze igihe kinini muri ekipe yaba ari Yunusu. Ugiye gufata icyifuzo cy'abayobozi, abayobozi uko nyine probably Babibona. babitekereza, APR yanezezwa no kuyoborwa n'Umunyarwanda, yaba Yunusu. Ariko abavuga umuntu uri vocal, uvuga, ukomanda muri dressing room, w'abakinnyi bagenzi be banatinya cyane no kurusha Claude, na Claude atajya agapfa kubwira, ni Ronald Sekiganda. N'ukuntu mba mbona atuje mu kibuga. Ego, Ronald Burya. Sekiganda ni umuleader uteye ubwoba cyane. Buriya ngo ni umuntu ubabwiza ukuri. Ronald Sekiganda ngo baramuhabuka Hano cyane. mchezo. Baramuhaba, nta n'umuntu ugipfa Yaje guhaha, kumubwira. my friend. Ntabwo ugomba gukina muri Ronald prime ye. Sekiganda. Na résultat Uyu muganda ateye ubwoba. So, biri aho hagati y'abo babiri, n'ubundi umwe ashobora kuba kapiteni, undi akaba kapiteni wungirije. Akamwungiriza. N'ubundi naho biri. Reka dutumike, twinjire mu ikipe ya Rayon Sport, naho hari dosiye zaho. Bakunzi ba ruhago, igihe cyageze ngo duhange amaso y'amakipe ahangamurana, maze uwitoje neza akambikwa ikamba ry'umwami wa ruhago ku isi. Ndavuga igikombe cy'isi, FIFA World Cup 2026. Muzayikurikira kuri Radiyo Rwanda na Magic FM. Abikorera n'abandi mwifuza kumenyekanisha ibyo mukora, uyu niwo mwanya ngo tubatambukirize ubutumwa bugere kuri bose. Gana ishami rishinzwe abafatanyabikorwa n'ubucuruzi muri RBA, uhabwe igabanyirizwa ry'ibiciro, maze ibyo ukora byamamazwe neza. Wanahamagara 0 kuri sales@rba.